Tudatinze rero n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu kirabaza kiti: muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? Ese nk'uko muri kubibona muri ibi binyabiziga biparitse hano, ese ni ikihe gihagaze nabi cyangwa se kitemerewe guhagarara hano? Muraho neza, nongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Road Rules Academy. Iri ni ishuri ryigisha amategeko y'umuhanda, by'umwihariko ibibazo n'ibisubizo ndetse n'ibyapa byo mu muhanda. Bibutsa ko ducisha ibibazo byo mu rurimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'urw'Icyongereza. Ikindi kandi, reka nshimire buri umwe wese wakoze subscribe ku bw'ubwitange bwe. Imana imuhe umugisha. Nawe ugiye kubikora, Imana iguhe umugisha. Kandi ntiwibagirwe like ndetse na comment y'amanota ugiye kugira muri ibi bibazo 20 byateguwe. Tudatinze rero hano, reka nkwibutsa ufate agakayi n'agakaramu kugira ngo wandike ibisubizo, urebe amanota uri kugira muri ibi bibazo 20. Njye mugiye kubana nitwa Jemuve. Tudatinze rero n'ikibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti: ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka. Ese ni ibihe binyabiziga biba bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka? A, ibinyabiziga bigenewe gutwara abagenzi muri rusange. B, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. C, ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ibinyabiziga bigenewe gutwara abagenzi muri rusange, cyangwa ni B, ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5? Ese ni C, ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni ibihe binyabiziga biba bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka? Twandike. Hano igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo ni uko ibinyabiziga bidakora ubucuruzi ari byo bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka. None hano nta binyabiziga bidakora ubucuruzi bashyizemo, kuko ibikora ubucuruzi ni amezi 6, naho ibidakora ubucuruzi ni umwaka. Bivuze ngo hano rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tudatinze rero, hano n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri kirabaza kiti: ahantu ho kugendera mu muhanda herekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda. Ese ahantu ho kugendera mu muhanda herekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda bimeze bite? A, biteganye. B, ku murongo umwe. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, biteganye, cyangwa ni B, ku murongo umwe? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nibyo, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ahantu ho kugendera mu muhanda herekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda bimeze bite? Twandike. Hano igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo ni uko ahantu ho kugendera mu muhanda herekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga bishobora kuhagenda biteganye cyangwa se biri no ku murongo umwe, bitewe n'icyo cyerekezo biri kujyamo cyangwa se n'aho hantu uko hameze. Niyo mpamvu hano igisubizo ari D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tudatinze rero n'ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu kirabaza kiti: kuvuza ihoni bibujijwe. Ese kuvuza ihoni bibujijwe ryari cyangwa se hehe? A, ku musigiti, ku rusengero, ku rutambiro. B, hafi y'ibitaro. C, hafi y'ubuyobozi bwa polisi. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ku musigiti, ku rusengero, ku rutambiro, cyangwa ni B, hafi y'ibitaro? Ese ni C, hafi y'ubuyobozi bwa polisi, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese kuvuza ihoni bibujijwe ryari cyangwa se bibujijwe hehe? Twandike. Hano igisubizo ni B, hafi y'ibitaro. Kuvuza ihoni biba bibujijwe hafi y'ibitaro ku bw'impamvu z'abarwayi baba bari kuri ibyo bitaro. Baba bafite uburwayi butandukanye, bityo ntabwo baba bashaka ibintu bibasakuriza. Bityo rero bakunda kuhashyira ibyapa bivuga ko bitemewe kuhavugiriza amahoni, kuko hari abo bishobora kubangamira bikaba byatera izindi ngaruka. Niyo mpamvu hano rero kuvuza ihoni biba bitemewe hafi y'ibitaro. Niba uri mushyashya kuri ino channel, ndagusaba gukora subscribe, nicyo kintu cya mbere tubasaba. Ufungure inzogera kugira ngo ntihakagire video n'imwe dukoze gucika nimba ubona izi video ari iz'umumaro. Ikindi kandi, usige like kuri icyo gikumwe kiri munsi gatoya kireba hejuru, umanuke hasi wandike muri comment y'igitekerezo cyangwa se amanota ugiye kugera muri ibibazo 20, kugira ngo turusheho gufatanya twese hamwe tubashe kuzamurana. Tudatinze rero n'ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kirabaza kiti: umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha. Ese utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? Umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha. Ese utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B, ahegereye umurongo ukomeje. C, igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu byerekezo bajyamo. D, A na C nibyo cyangwa ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, cyangwa ni B, ahegereye umurongo ukomeje? Ese ni C, igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, cyangwa ni D, A na C nibyo cyangwa ni ibisubizo by'ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Twandike. Hano igisubizo ni C, igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Tudatinze rero n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu kirabaza kiti: muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? Ese muri ibi binyabiziga bihagaze kuri uno murongo, ni ikihe gihagaze nabi? A, ibinyabiziga byombi. B, ikinyabiziga cy'icyatsi. C, ikinyabiziga cy'umutuku. D, nta n'imwe. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ibinyabiziga byombi, cyangwa ni B, ikinyabiziga cy'icyatsi? Ese ni C, ikinyabiziga cy'umutuku, cyangwa ni D, nta n'imwe? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi nk'uko biri kugaragara? Twandike. Hano igisubizo ni A, ibinyabiziga byombi. Ibi binyabiziga byose, yaba iki cy'icyatsi cyangwa icy'umutuku, byose bihagaze nabi kuko aho abanyamaguru bambukira ntago haba hemerewe kuhahagarara akanya gato cyangwa akanini. Mu bibazo bitarimo amashusho muzagenda muhura nabyo, ntabwo ku murongo cyangwa se ahantu abanyamaguru bambukira ntabwo biba byemewe kuhahagarara. Niyo mpamvu ibi binyabiziga byombi bihagaze nabi, kuko nta na kimwe gifite uburenganzira bwo guhagarara ahangaha abanyamaguru bambukira, keretse abanyamaguru bari kwambuka, nibwo gishobora guhagarara kigategereza bakambuka, kikabona nacyo gukomeza. Tudatinze rero n'ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu kirabaza kiti: ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Ese ibyo bikorwa mu gihe kingana iki? Ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga bigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ese ibyo bikorwa mu gihe kingana iki? A, mu minsi 5. B, mu minsi 8. C, mu minsi 15. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, mu minsi 5, cyangwa ni B, mu minsi 8? Ese ni C, mu minsi 15, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Twandike. Hano igisubizo ni B, mu minsi 8. Ibyo byose byavuzwe haruguru bigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa biba bigomba gukorwa mu gihe kingana n'iminsi 8. Nkomeza kukwibutsa gukora subscribe, usige like, kandi ntiwibagirwe comment y'amanota ugiye kugera muri ibibazo 20. Ikindi kandi, mu gihe ukoze subscribe, jya wibuka gufungura inzogera kugira ngo ntihakagire video n'imwe dukoze igucika nimba ubona izi video ari iz'umumaro. Ikindi kandi, nimba ntacyo bigutwaye, uyisharinge inshuti zawe nazo zirebe uko bimeze. Tudatinze rero n'ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi kirabaza kiti: itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira. Ese itara ndanganyuma riba rigomba gushyirwa hehe? A, ku nguni y'iburyo y'ikinyabiziga. B, ku gice cy'inyuma ku kinyabiziga. C, ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ku nguni y'iburyo y'ikinyabiziga, cyangwa ni B, ku gice cy'inyuma ku kinyabiziga? Ese ni C, ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese itara ndanganyuma riba rigomba gushyirwa ahagana hehe? Twandike. Hano igisubizo ni C, ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Itara ndanganyuma ry'ikinyabiziga cyangwa se itara ndanganyuma rigaragaza iki kinyabiziga riba rigomba gushyirwa ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Ubwo ahegereye inguni y'ibumoso muri kuhumva aho ariho ku gice cy'ibumoso cyegereye inguni y'ikinyabiziga. Tudatinze rero n'ikibazo cya munani. Ikibazo cya munani kirabaza kiti: kunyuranaho mu ikoni. Ese kunyuranaho mu ikoni biremewe cyangwa ntabwo byemewe? A, biremewe. B, ntibyemewe. C, biremewe ukoranye ubwitonzi. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese biremewe, cyangwa ni B, ntibyemewe? Ese ni C, biremewe ukoranye ubwitonzi, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese kunyuranaho mu ikoni biremewe cyangwa ntabwo byemewe? Twandike. Hano igisubizo ni B, ntibyemewe. Kunyuranaho mu ikoni ntabwo biba byemewe. Ikimenyimenyi, muzajye mwitegereza mu gihe mugeze kuri iyo mihanda iri mu ikoni, ahenshi musanga haba hariho imirongo y'umweru irombereje, cyangwa se haba hariho umurongo w'umweru udacagaguye. Uwo murongo biba bivuze ko utemerewe kuwurenga cyangwa se kunyuranaho. Bivuze ngo mu gihe ugeze mu ikoni, kuko haba hashobora kuba haberamo impanuka zitandukanye, ikinyabiziga uba utabonye ko kiri kuzamuka cyangwa kiri kumanuka, ntabwo uba ushobora kuba wanyuranaho mu rwego rwo kugira ngo wirinde impanuka. Niyo mpamvu kunyuranaho mu ikoni bitemewe. Tudatinze rero n'ikibazo cya cyenda. Ikibazo cya cyenda kirabaza kiti: ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Ese hano mu gihe uno muyobozi w'ikinyabiziga w'inyuma y'igare ashaka gukatira iburyo, ni iki yakora? A, vuza ihoni umenyesha umunyegare ko ushaka gukatira iburyo. B, kata ikoni mbere y'umunyegare. C, emerera umunyegare akomeze inzira ye. D, ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata imbere ye. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, vuza ihoni umenyesha umunyegare ko ushaka gukata iburyo, cyangwa ni B, kata ikoni imbere y'umunyegare? Ese ni C, emerera umunyegare akomeze inzira ye, cyangwa ni D, ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata mbere ye? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Twandike. Hano igisubizo ni C, emerera umunyegare akomeze imbere ye. Hano uba ugomba kwemerera umunyegare agakomeza imbere ye, kuko nk'uko muri kubibona uyu munyegare ageze kuri iryo koni ry'iburyo, bivuze ngo ugomba kumureka ukabanza ukareba aho agana, bityo wabona ko agana iburyo mugakomezanya, wabona akomeza imbere nawe ukabona gukata iburyo. Igisubizo ni C. Nkomeza kukwibutsa, ni muri mushyashya kuri ino channel, ntugende udakoze subscribe mugenzi, kandi nimba utarayikoze nawe dusanganywe, uyikore, ufungure inzogera, usige like, kandi wibagirwe comment y'amanota ugiye kugira muri ibibazo 20 byateguwe. Ikindi kandi uyisharinge n'inshuti zawe. Tudatinze rero n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kirabaza kiti: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda y'igihugu yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifitanye bifite imitambiko itatu ni? Ese uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu bungana iki? Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni? Ese ubwo buremere bungana iki? A, toni 12. B, toni 16. C, toni 10. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, toni 12, cyangwa ni B, toni 16? Ese ni C, toni 10, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Twandike. Hano igisubizo ni A, toni 12. Uburemere bwemewe ntarengwa ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni toni 12, naho ubufite ku binyabiziga bifite imitambiko itatu cyangwa irenga ni toni 16. Tudatinze rero n'ikibazo cya 11. Ikibazo cya 11 kirabaza kiti: iki cyapa kivuga iki? Ese iyo ubonye iki cyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki? A, umuvuduko ntarengwa ni kilometero 30 mu isaha. B, iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. C, iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe. D, umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, umuvuduko ntarengwa wa kilometero 30 mu isaha, cyangwa ni B, iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe? Ese ni C, iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe, cyangwa ni D, umuvuduko uri hejuru ya kilometero 30 mu isaha? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Twandike. Hano igisubizo ni B, iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. Nk'uko muri kubibona, iki cyapa cyategekaga kutarenza umuvuduko wa kilometero 30 mu isaha. None iyo hajemo uno murongo utukura mu byapa bitegeka, bisobanura iherezo, bivuze ngo ni iherezo ry'uwo muvuduko muke ntarengwa wari utegetswe. Igisubizo ni B. Tudatinze rero n'ikibazo cya 12. Ikibazo cya 12 kirabaza kiti: imbere yawe iki cyapa kikubwiye iki? Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, iki cyapa kikubwira iki? A, umuvuduko ntarengwa wemewe. B, iherezo ry'ibyo wabuzwaga. C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. D, birabujijwe kuhinjira. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, umuvuduko ntarengwa wemewe, cyangwa ni B, iherezo ry'ibyo wabuzwaga? Ese ni C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe, cyangwa ni D, birabujijwe kuhinjira? Ese iki cyapa kikubwira iki? Twandike. Hano igisubizo ni C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. Iki cyapa nta kindi kikubwira, kiri mu byapa bibuza. Nubwo tumenyereye ko ibyapa bibuza biri mu ishusho y'uruziga, ubuso bwera ndetse n'ikirango cy'umukara, iyo shusho y'uruziga ikaba iri mu ibara ritukura, ariko n'iki ngiki kivuga guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ko bitemewe, iki nacyo kiri mu byapa bibuza. Ndetse n'ikindi kiba kirimo ibi bisate bibiri by'ubururu gusa, bitari ibi bine, iyo ari bibiri bigabanyijemo bivuga guhagarara umwanya munini ko bitemewe, nacyo kiba kiri mu byapa bibuza. Ibi ni ibindi byapa by'inyongera mu byapa bibuza, nabyo muba mugomba kumenya. Tudatinze rero n'ikibazo cya 13. Ikibazo cya 13 kirabaza kiti: mu bimenyetso bimurika, itara ry'icyatsi risobanura iki? Ese mu bimenyetso bimurika, iyo ubonyemo itara ry'icyatsi rikubwira iki? A, kwitegura kugenda. B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C, hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, kwitegura kugenda, cyangwa ni B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso? Ese ni C, hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese iyo ubonye itara ry'icyatsi rikubwira iki? Twandike. Hano igisubizo ni B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Itara ry'icyatsi risobanura uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso cyangwa se iryo tara, naho iry'umuhondo riguteguza guhagarara, iry'umutuku rikakubwira guhagarara cyangwa se kutarenga icyo kimenyetso. Niyo mpamvu hano igisubizo ari B. Nkomeza kukwibutsa, nimba ntacyo bigutwaye, kora subscribe nimba utari wayikora, ufungure inzogera, usige like, kandi ntiwibagirwe comment y'amanota ugiye kugera muri ibibazo 20. Ikindi kandi uyisharinge inshuti zawe, ntacyo bitwaye. Tudatinze rero n'ikibazo cya 14. Ikibazo cya 14 kirabaza kiti: umubare w'abagenzi wemewe gutwarwa mu kinyabiziga wanditswe mu. Ese umubare w'abagenzi wemewe gutwarwa mu kinyabiziga wanditswe hehe cyangwa se ahagana he? A, mu cyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga. B, inyemezabwishyu y'umusoro. C, mu bwishingizi. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni mu cyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga, cyangwa ni B, inyemezabwishyu y'umusoro? Ese ni C, ni mu bwishingizi, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese umubare w'abagenzi wemewe gutwarwa mu kinyabiziga uba wanditswe ahagana hehe? Twandike. Hano igisubizo ni C, ubwishingizi. Umubare w'abagenzi wemewe gutwarwa mu kinyabiziga uba wanditswe mu bwishingizi bw'icyo kinyabiziga, niho hagaragaza. Umubare w'abagenzi uba ushobora kuba watwara muri icyo kinyabiziga bitewe n'urwego rwa category utwaramo cyangwa se n'ubwoko bw'icyo kinyabiziga. Muri ubwo bwishingizi niho haba handitswemo umubare w'abagenzi uba ugomba gutwara. Hano rero tudatinze n'ikibazo cya 15. Ikibazo cya 15 kirabaza kiti: igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki? Ese mu gihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri ni iki uba ushobora kuba wakora? A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. B, gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza. C, kuvuza ihoni. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni ukugabanya umuvuduko no gukomeza witonze, cyangwa ni B, gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza? Ese ni C, kuvuza ihoni, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese mu gihe ubonye icyapa cy'ishuri ni iki uba ugomba gukora? Twandike. Hano igisubizo ni A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Mu gihe ubonye icyapa cy'ishuri cyangwa se icyapa kigaragaza ishuri imbere yawe, kuko kiba kiri mu byapa biburira, nta kindi uba ugomba gukora, uba ugomba kwitegura kugabanya umuvuduko ndetse no kugenda witonze, kuko nk'uko bijya bigaragara hari igihe umunyeshuri ashobora gutambuka atitaye kuri icyo kinyabiziga, bityo hakaba habaho impanuka itunguranye. Bityo rero uba ugomba kugabanya umuvuduko ndetse ugakomeza witonze kugeza urenze iryo shuri. Tudatinze rero, hano n'ikibazo cya 16. Ikibazo cya 16 kirabaza kiti: iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Ese iki cyapa gisobanura iki? A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, birabujijwe kunyura ku bindi cyangwa se ku kindi kinyabiziga, cyangwa ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese iki cyapa gisobanura iki? Twandike. Hano igisubizo ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Iki cyapa nta kindi gisobanura, giha uburenganzira ku binyabiziga bituruka aho ujya gutambuka mbere, wowe ukabiha umwanya, byarangiza gutambuka nawe ukabona gutambuka. Niyo mpamvu hano igisubizo ari B, ni ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka ahantu wowe uri kujya, nibyo biba bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Nkomeza kukwibutsa, ni muri mushyashya kuri ino channel, kora subscribe, usige like kandi ntubigirwe comment y'abantu tugiye kugira. Ikindi kandi uyisharinge inshuti zawe, kandi nawe nimba wari uhasanzwe utarakoze subscribe, yikore kandi ufungure inzogera kugira ngo ntihakagire video n'imwe dukoze igucika. Tudatinze rero n'ikibazo cya 17. Ikibazo cya 17 kirabaza kiti: urenze mu nsisiro ukahasanga ibyapa bibiri iburyo bwawe bimenyesha ko irangira ry'imirimo, bitewe n'icyo ibyo byapa bimenyesha wagendera ku wuhe muvuduko? Ese hano urenze mu nsisiro ukahasanga ibyapa bibiri iburyo bwawe bimenyesha irangira ry'imirimo, bitewe n'icyo ibyo byapa bimenyesha wagendera ku wuhe muvuduko? Ese hano ni uwuhe muvuduko wagenderaho? A, kilometero 70 mu isaha. B, kilometero 50 mu isaha. C, kilometero 40 mu isaha. D, kilometero 80 mu isaha. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, kilometero 70 mu isaha, cyangwa ni B, kilometero 50 mu isaha? Ese ni C, kilometero 40 mu isaha, cyangwa ni D, kilometero 80 mu isaha? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese wagendera ku wuhe muvuduko? Twandike. Hano igisubizo ni D, kilometero 80 mu isaha. Hano nk'uko muri kubibona, twitaye kuri ibi byapa biri iburyo, icyapa cya mbere kivuga ko ari iherezo ry'ibyari bibujijwe byose, ndetse icyapa cya kabiri kikakumenyesha ko ari irangira ry'imirimo. Bivuze ngo ubwo ibyari bibujijwe byose n'ibyari biri muri ako gace byose biba birangiye, wagendera ku muvuduko wa 80 mu isaha. Tudatinze rero n'ikibazo cya 18. Ikibazo cya 18 kirabaza kiti: umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka? Ese umuyobozi usunika ipikipiki bagomba gufatwa nk'iki? A, ugomba gufatwa nk'umunyamaguru. B, nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. C, nk'umugenzi. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese afatwa? Nk'umunyamaguru, cyangwa ni B, nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ese ni C, nk'umugenzi, cyangwa ni D? A na B ni ibisubizo by'ukuri. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese umuyobozi usunika ipikipiki aba agomba gufatwa nk'iki? Twandike. Hano igisubizo ni B, umuyobozi w'ikinyabiziga. Umuyobozi usunika ipikipiki aba agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, kuko hano nk'uko muri kubibona mu kibazo, nabo baba bakisubirije, baba bavuze bati umuyobozi usunika ipikipiki. Bivuze ngo rero ni umuyobozi kuko nyine afite ikinyabiziga ayoboye, bivuze ngo agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Igisubizo ni B. Tudatinze rero n'ikibazo cya 19. Ikibazo cya 19 kirabaza kiti: iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Ese iki kimenyetso, nk'uko muri kubibona, iki kimenyetso kiri mu muhanda kikubwira iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A, biremewe kunyuranaho. B, umuyobozi abujijwe kukirenga. C, wegereye icyapa cyo guhagarara umwanya muto. D, umuhanda ufunganye. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, biremewe kunyuranaho, cyane B, umuyobozi abujijwe kukirenga? Ese ni C, wegereye icyapa cyo guhagarara umwanya muto, cyangwa ni D, umuhanda ufunganye? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Twandike. Hano igisubizo ni B, umuyobozi abujijwe kukirenga. Iki kimenyetso cy'umurongo urombereje cyangwa se cy'umurongo udacagaguye, buri muyobozi aba abujijwe kukirenga. Yewe, kuri uno murongo udacagaguye nta nubwo biba byemewe kunyuranaho cyangwa kujya mu kindi cyerekezo, keretse iyo ari umurongo ucagaguye. Ariko by'umwihariko buri muyobozi aba abujijwe kukirenga. Igisubizo ni B. Nkomeza kukwibutsa mbere yuko dusoza video, nimba utari wakora subscribe, yikore, usige like, kandi ntibagirwe comment y'amanota ugiye kugera muri ibibazo 20 byateguwe. Ikindi kandi, nimba ntacyo bigutwaye, wisharinge inshuti zawe. Tudatinze rero n'ikibazo cya 20, ari nacyo cya nyuma. Ikibazo cya 20 kiragira kiti: nijoro, igihe ijoro rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero z'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Ese iryo tara rigomba gutuma izo nimero zisomerwa mu ntera ingana iki? Nijoro, igihe ijoro rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Ese iryo tara rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ingana iki? A, metero 150. B, metero 50. C, metero 20. D, metero 10. Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, metero 150, cyangwa ni B, metero 50? Ese ni C, metero 20, cyangwa ni D, metero 10? Hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese iryo tara rigomba gutuma izo nimero zisomerwa ahangana iki, cyangwa se mu ntera ingana iki? Twandike. Hano igisubizo ni C, metero 20. Igihe ijoro rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa byibuze muri metero 20, ikinyabiziga kikunyuzeho cyangwa se kiri imbere yawe, ukaba wasoma izo nimero ziranga ikinyabiziga. Niyo mpamvu igisubizo ari C, metero 20. Ese hano ubonyemo amanota angahe muri ibi bibazo 20 byateguwe? Yanyandikira muri comment, kandi wandikemo n'ikindi gitekerezo cya video twagukorera cyangwa se cy'ubundi buryo twagukoreramo, kugira ngo turusheho twese gufatanya. Kandi ikindi hano, nimba utari wakora subscribe, yikore ku musozo w'ino video, kandi ufungure inzogera, usige na like, kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Reka mfate uno mwanya nshimire buri umwe wese twabanye kuva ino video itangiye kugera isoje. Imana imuhe umugisha. Njye mwabanye nitwa Jemove. Reka duhure muri video itaha. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.